mbere uyakire mwami wakira aya mashimwe ababyeyi mwami wumve uburyo bakuvugiriza impundu maze wumve mwami wumve izo mpundu zigera ku mutima unezerwe data wakira aya mashimwe haleluya haleluya warakoze warakoze uyu ni umugoroba mwiza tugushimye mwami ushimwe Yesu ushimwe mwami Hallelujah. Mbere na mbere data utweze. Amaraso yawe atweze. Buri wese ucishijwe bugufi no kugusaba imbabazi umweze. Wababarire gukiranirwa kwabo kose papa. Mu magambo menshi yavuzwe hajemo iby'ibyaha. Ibyinshi batekereje byari byuzuye ubupfapfa n'ubugoryi. Mwami imikorere yacu yari yuzuyemo kugora makwinshi. Ariko ndakwinginze ducishijwe bugufi no gusaba imbabazi. Utubabarire gukiranirwa kwacu utubabarire mwami uko twakiraniwe mwami hari ibyo twibwiye ko ari byo ariko wowe bikugezeho ubona n'iby'ibyaha hari ibyo twakoresheje iby'ubwenge n'ibitekerezo byacu ariko bikugezeho ubona n'iby'ibicumuro turanishe cyane kugira ngo utubabarire mwami tubabarire gukiranirwa kwacu tubabarire mwami uko tugenda muri iyi si yuzuye imiruho n'imihate myinshi niko turushaho kugenda dukiranirwa ariko tuguhungiyeho nk'Imana ikiranuka cyane amaraso yawe atweze mwami amaraso yawe yeze Second Chance Ministry amaraso yawe yeze buri wese uri muri iriteraniro amaraso yawe yeze abatuye isi bari kuguhunihira ngo bababarire maraso yawe yeza bera bari kukwinginga mwami buri wese uri gupfukamya ataka akubwira ngo muwabarire buri wese uzanye umutima wo gusaba imbabazi twemerere mwami imbabazi zawe mwami zongere zibagaragareho oh haleluya ushimwe mwami mwiza ushimwe kandi ushyirwe hejuru ushimwe Yesu ushimwe Yesu ushimwe Yesu ntakindi twavuga imbere yawe uyu munsi uretse kukubwira ngo ushimwe ntakindi twaza turata uretse kukubwira ngo nushimwe shimwa mwami shimwa mwami shimwa mwami icyubahiro kikugarukire ibihe n'ibihe Amen. Imana ibahe umugisha turabakiriye muri iteraniro ryiza ryo gushima Imana. Turaribakiriyemo iteraniro tugirirwa umugisha ukomeye wo kuzamura amashimwe yacu imbere y'Imana. Wiyumvemo ikaze aho wicaye utangire wibuke wibuka kantu ku kantu wibuka ibintu bikomeye Imana yakoze uyishimire kuko imbere yawe haracyari byinshi byo kuyisaba. Ufata umwanya wo kuyishimira. Ufata umwanya wo gushima Imana. Turabashimiye rero namwe mwaje ari ubwa mbere iyumvemo ikaze. Iyumvemo ikaze, wiyumvemo ikaze muri iyi ministry, hama ukomeze ujye ukurikirana ibibera muri iyi ministry. Turabizi ko atari ibibaho ubwo ari ibyiza kandi turabizi ko hari ibyo Imana izakora mu ruhande rwawe. Uyu munsi rero ni umunsi wo ku cyumweru ni umugoroba udasanzwe ni umugoroba tuza tuje gushima Imana ni umugoroba tuza tuza kuririmbira Imana ni umugoroba tuza tuje kuramya Imana ni umugoroba tuza tuje gusingiza Imana erega ntacyo twashoboriye Imana yacu idahari ntacyo twageraho Imana yacu idahari wiyumvemo rero gushima Imana wiyumvemo gushima Imana kuko nta kindi hari byinshi cyane iba yadukoreye muri ya minsi itambutse uyu munsi rero nawe yuharire uyibwire ngo warakoze Imana reka tuganire ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abakorinto igitabo cya kabiri cy'Abakorinto ku gice cya gatanu haravuga ngo tuzi yuko niba inzu y'ingando yacu yo mu isi izasenywa dufite inyubako ituruka ku Mana inzu itubatswe n'intoki itazashira yo mu ijuru haleluya ngo kuko tunihira muri iyi ngando twifuzwa kwambikwa inzu yacu izava mu ijuru kugira ngo tuyambare tutazasangwa twambaye ubusa kuko twebwe abari muri iyi si kuko twebwe abari muri iyi si
Haleluya. Tunihaturemerewe cyane. Mane shimwe icyakora suko dushaka kuyamburwa ahubwo nuko dushaka kwambirwa yanzu yindi ngo igipfa kimirwe n'ubugingo. Mane tugirire neza. Imana niyo yaturemeye iyo ngiyo ndetse yiduhereye umwuka ho ingwate. Mane shimwe cyane. Haleluya. Iri ni ijambo rikunda kunshimisha cyane. Imana yaduhaye umwuka nk'ingwate. Haleluya. Dufite ingwate iruta izindi ngwate zose. Mane shimwe. Ngo tuzi yuko niba iyi nzu y'ingando yacu yo mu isi, inzu y'ingando yacu yo mu isi n'uyu mubiri twambaye. Muririmbyi ne waririmbye neza aravuga ngo uyu mubiri nambaye. Siwo nzambara ngezeyo, nzambara ubwiza bwa Yesu, uko azasa niko nzasa. Haleluya. Uyu mubiri twambaye ntabwo ari wo tuzambara tugezeyo kubera b'Imana, kubakunda Yesu, kubakunda Imana. Haleluya. Dufite kwizera ko hari yundi mubiri tuzambara. Imana ishimwe. Kubakoreye Imana, kubihanganiye muri uyu mubiri ubabaza. Haleluya. Ngo tuzi yuko niba ingando ndiho ndavugana n'umuntu uyu munsi wumva ko ingando koko hari igihe izarangira. Haleluya. Ngo iyi ngando izasenywa. Dufite inyubako ituruka ku Mana. Haleluya. Dufite inyubako. Reka mbabwire, iyi sirubaka. Iyi sirubaka. Wanyura mu mujyi ukavuga ngo kweri hariho abantu bubaka. Imana ishimwe. Hariho umukozi w'Imana umwe nakurikiye ubuhamya bwe, ari kuvuga ngo ukuntu rimwe Imana yamugiriye ubuntu ngo ajya mu Bwongereza, ngo ageze mu Bwongereza ngo arebe ukuntu ari heza, ngo arangije aravuga ngo ubanza hari nageze mu ijuru, ngo ariko yibuka ijambo rivuga ngo iby'amaso yanyu atarabona, iby'amatwi yanyu atarumva, ngo ibyo nibyo biri aho ngaho. Imana ishimwe. Haleluya. Ariko noneho iri jambo narikunze avuga ngo dufite indi nyubako. Amen. Ndabizi ko abantu barubaka, ariko reka nkubwire hari iyindi nyubako Imana igize kubaka. Ndashima Imana ko hari abantu baza barasenyutse Imana ikabubaka. Ndashima Imana ko tujya tugera imbere y'Imana umuvu waradutembanye. Haleluya. Tujya tugera imbere y'Imana hari byinshi byatujanjaguye, ariko iyi Imana ikongera ikatwubaka. Haleluya. Iyo turi kubona abishi bari kubaka, bajya bakoresha ibintu byinshi, bakoresha amabuye, bakoresha ibyuma, bakoresha amaferabeto, bakoresha ibintu byinshi cyane, bakubaka inzu y'akataraboneka. Haba hari amamashini menshi, haba hari ibikoresho byinshi, iby'amaso yacu areba. Haleluya. Amaso yacu aba ari kubireba. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amaso yacu aba ari kubireba, akabireba tukavuga ngo bari abantu bafite ibikoresho. Ariko ndashaka kuvuga ngo iyi Imana Data, iyi Imana twaje gushima, ijya yubaka umuntu. Ariko ntabwo sinzi niba uri kunyumva. Turashima Imana ntabwo ifite ibikoresho nk'iby'abantu, ntabwo ifite ibikoresho. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo itubatswe n'intoki z'abantu. Amen. Tuje gushima Imana ko uburyo twubakitse atari intoki z'abantu zatwubatse. Ntabwo arizo. Ndiho ndabwira umuntu wumva naniwe, fata umwanya ushime Imana. Iyi Imana nimara kunezerwa irongere kubakwa bishyashya. Umuntu ajya arwara indwara ikamushwanyaguza ikamusenya, yewe abantu bakavuga ngo ibyo birarangiye. Ariko iyi Imana iyo ubyutse hari igitondo kimwe ubyuka ugasanga ikiganza cy'Imana cyagukozeho, indwara ukayishaka ukayibura. Nabonye abantu umubiri ugenda ugashiraho ugashira neza, ariko igitondo kimwe Imana ikongera ikaguteraho inyama. Nta muntu wigeze abona isima bayiponda bayikomekaho. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Turashima Imana uburyo Imana itwubaka bidakoresha intoki z'abantu.
uyu mugoroba tuje gushima Imana yubaka. Tuje gushima Imana yubaka umuntu akubakika. Imana yubaka umuntu akubakika. Kuko tunihira muri iyi ngando twifuza kwambika inzu yacu itava inzu ngo tunihira muri iyi ngando twifuza kwambika inzu yacu izava mu ijuru. Haleluya. Dufite ubuhamya. Sinzi nawe niba ubufite. Ariko dufite ubuhamya. Bw'abantu Imana yambitse indi nzu nshyashya. Bw'abantu Imana yambitse undi mubiri. Bw'abantu, haleluya. Njye nabwiye abantu igihenze sinzi izanyubakira. Igihenze ni uburyo ahubwo njye izanyubaka. Uburyo izanyubakamo nibwo buhenze cyane. Imbaraga izakoresha inyubaka nibyo bikomeye cyane. Ubuhanga izakoresha mu kunyubaka nibyo bikomeye cyane. Haleluya. Turashima Imana ko ijya yubaka umuntu. Haleluya. Nabonye abantu badafite ubwenge ariko Imana igizika kubaka abantu wavuga bagatangara baturiya ubwenge yabukuye hehe. Imana igakuramo ubwonko bushaje ikazi ikagutekamo ubundi bwonko. Ndi umuhamya njye Debora, ndi umuhamya wo kuvuga Imana yubaka umuntu. Muntu akubakika wakwireba ukavuga uti oya ibi ntabwo nkwiriye kubyambara. Imana ikakubaka ikajya mu bwenge bwawe igakora kontrere. Nabonye, haleluya, hari Imana izi kongera ikakubaka. Mana yacu ishimwe cyane. Uyu mugoroba tuje gushima Imana yubaka. Abarozi bajya badusenya bakadushwanyaguza ugakanda ukumva biranze, wakora hanga ukumva hashize, wakora hanga ukumva haratonekara, wakora mu gituza ukumva umwuka urashize, wakora mu nda ukumva umuriro uraka, wakora mu bwonko ukumva ugiye kwiruka, bakagufata bakagushwanyaguza. Ariko hari igitondo kimwe umuntu ajya abasha kwegera Imana ikongera ikakubaka, ikakubaka igitondo kimwe wakandagira ukumva urakomeye. Haleluya. Babandi bari bazi kupfuye bakabona urongera urahagaze. Turashima Imana yubaka. Turashima Imana yubaka. Haleluya. Iyi nzu bamureba, iyi nzu igisenywa, umuntu ajya kubwira inkuru, ajya kubwira inkuru yanyura hano muri uyu muri iyi nzu muri iri dirishya, iri ni idirishya, yanyura muri iri dirishya ikagenda aha muri sala ariho mu bwonko igasigara ibintu bivuru yanze, wajya ugenda ukumva umutwe urajegera, wajya uryama amaso sha izi giriyaje zubona zikanga gufungika. Zikanga gufungika. Kubera iki? Kubera ko mu idirishya hanyuzamo ijambo rikagera mu bwonko rigasigara rihungabanyije ibintu byari byicayemo. Ahari hicaye amahoro, ahari hicaye umunezero, Data wa twese rikamanuka rikajya mu cyumba cya kindi kibanga aricyo cya kindi cy'umutima cya kindi harari ubutunzi bwa ibiri igivuga ngo aho ubutunzi bw'umuntu niho umutima uba. Ha handi nyine habitse Kristo wawe, ha handi habitse ibyiza, umva rya cya kindi cyanyuze mu matwi kikaza kigasenya uyu mubiri kikajya mu cyumba kigashwanyaguza aho wari washashe wahatunganyije. Ariko turashima Imana ko tujya tubasha kuyegera igafata itorosho yayo, igafata rakrete, igakoropa imyanda yose yinjiye inyuze mu matwi, inyuze mu madirishya, inyuze mu nzugi. Haleluya, haleluya. Dufite Imana yubaka. Dufite Imana yubaka. Mana ishimwe. Umuntu arakwanga ugasenyuka. Mwari mwabona inzu yaguyeho ni iki se? Ni imvura nyinshi. Imvura iragwa, inzu ikagwa yicaye. Dufite rero abantu batubabaza, tukabyuka mu
gitondo tukagwa twicaye haleluya ukagwa wicaye niwiramire kubera imvura imvura y'ikintu runaka iguguyeho ariko igitondo kimwe haleluya haleluya abaturanyi batareba isima abaturanyi batareba garaviye batareba batareba ferabeto bajya kukureba bakabona wongeye urahagaze imana yongeye ikakubaka wamara kubakika ukajya kubaka abantu turashima imana yubaka haleluya shaka umuntu ubwira ngo ijuru nirishimwe ko rigiye kukubaka haleluya shaka umuntu uhamagara uyimubwire ngo umva data arakubaka abanzi bawe bakikugose data arakubaka abarozi bakiroga data arakubaka haleluya dufite abantu barwaye mubiri uratema ariko uyu munsi wakwereka itoto bafite mana yacu ngo kuko bari muri iyi ngando tunihaturemerewe tuniha tugize gute turemerewe haleluya umva iyo uri muri iyi ngando iyo uyirimo unihuremerewe kuko ubuzima buraremereye kuko iyi ngando iraremereye ha iraremereye icyakora uko dushaka kuyamburwa nuko dushaka kwambikwa yanzu yindi igipfa kimirwe n'ubugingo haleluya igipfa kimirwe n'iki n'ubugingo mana ishimwe dufite imana ijya yubaka umuntu w'imbere ikakubaka urupfu ntirugutere ubwoba iyi imana yubatse ubugingo bwawe bukubakika ntabwo ugira ubwoba bw'ubuzima haleluya ndashaka ushima imana ko ari imana yubaka nurangiza usenye satani wirukane satani umva umuhunga na waraguhunga umubwire ngo umva mu ijuru hari imana yubaka mana ishimwe imana irashaka kudaha agaciro ibyo uri kureba oya imana ize yubaka ubugingo bwawe nibwubakika ibindi byose bizaza mana ishimwe haleluya dufite ubuhamya bw'abantu ibintu byarangiye ariko basigarana ubugingo dufite ubuhamya bw'abantu abantu bashizeho ariko hasigara ubugingo dufite ubuhamya imana iraza imaze kubaka ubugingo ngo nuko mva igipfa kimirwa n'ubugingo ndashaka ko ubugingo bwawe bumira amaganya yawe ubugingo bumira ko gahinda ubugingo bumira ibyo bikuremereye wirata ubugingo bwawe haleluya ushima imana ko ubugingo bwawe ari buzima gatanu aravuga ngo imana niyo yayituremeye iyo nzu imana niyo yayituremeye ndetse yayiduhereyeho umwuka w'ingwate haleluya yayiduhereyeho umwuka mwene data uri kunkurikira iyi nzu reba imana yayiduhereyeho umwuka nk'ingwate imana yayiduhereyeho umwuka uyu munsi ndashaka kubwira abantu turi kumwe uwo mwuka wahawe ni nk'ingwate impamvu abo bantu bari kukwegera nuko ufite umwuka impamvu biriya byose uri kubikora bikemera nuko ufite umwuka bivuga ngo igikomeye gihenze ni umwuka kandi data yawuduhereyeho nk'iki nk'ingwate tujya tubona bisi iyo umuntu afite inzu ahantu atuye arakomera kuko bavuga ngo mfite ingwate niyo abona ibintu bikomeye yumva yajya muri banki akagwatiriza inzu kubabizi hari abantu bagira inzu akajya kuyigwatiriza bakamuha igishoro agakora ugasanga umuntu mwariganye umuntu wiyawe waranamukopezaga yari n'umuswa ariko kuko ababyeyi bamusigiye ingwate akagusiga ureba turashima imana rero ko twese yaduhaye
yaduhaye ingwate imwe. Haleluya. Ndashaka kubwira umuntu waguteye ubwoba uti ngwate twahawe irangana. Mwumva ndashaka kubwira abantu baguhangayikishije, ndashaka kubwira ibigugose byose ubibwire ngo Imana yanjye ni ishimwe kuko ingwate yaduhaye irangana. Haleluya. Imana yaduhaye ingwate ingana. Shaka ube muremure cyangwa ube mugufi ingwate irangana. Shaka ube warize cyangwa utarize ingwate irangana. Haleluya. Ingwate twahawe irangana. Imana yayiduhereye uyu mwuka nk'ingwate. Uko munini apfa niko mugufi apfa. Uko wiza apfa niko n'utarize apfa. Uko umukire apfa niko umukene apfa. Iyi Imana ibyutse ikisubiza ingwate yayo. Niyo waba uri iki? Fini. Turashima Imana icyo cyumweru ko yaduhaye ingwate. Turashima Imana wowe uri kumurikira ko Imana itari isubiza ingwate yayo. Tuza abantu ba benshi, inshuti n'abavandimwe, ntako batagize ariko umwami yisubije ingwate. Data we, shimwa ku kintu ije ku ngwate. Biravuga ngo iyo ngiyo yayiduhereyeho. Imana niyo yayituremeye iyo nzu, iyo ngiyo, ndetse yayiduhereyeho umwuka ho ingwate. Tu, reka mbabwire, bene data muri kunkurikira. Umuntu wese yaguhaye ingwate agusaba kuyirinda. Uwaguhaye iyo ngwate akeneye kuzabona inyungu. Basanga umuntu aho uri kujya kuvuga ibidakwiriye, ibitubaka Imana, ibitubaka abantu bayo. Hoya, bari gukoresha nabi ingwate. Turashima Imana. Mugabo witwa Yobu yabivuze neza. Yobu ni igice cya 27. Aravuga ngo ndarahira. Yobu igice cya 27. Ndarahira Imana ihoraho ariyo yanyimye ibyari binkwiriye. Talabini grevo side of pride. Ariyo yanyimye ibyari bigize gute ibyari binkwiriye. Haleluya. Ariyo Yobu yabibonye neza. Niyiguhana nayikwambura niyo. Abantu bari batangiye gusakuza cyane ngo wakoze icyaha. Hari abantu babona utaba mu nzu yawe bakagira ngo wakoze icyaha, babona utagenda mu modoka bakagira ngo wakoze icyaha, babona utabyara ngo wakoze icyaha, babona udafite amafaranga ngo hari icyaha wakoze. Babwira uyu munsi uti shi, namaze gusobanukirwa ko ariyo yanyimye ibyari bigize gute byari binkwiriye. Haleluya. Ntabwo ari uko nawe utabishaka nshuti yanjye. Ntabwo ari uko umva nta muntu bitabera, ntawe bitabera. Ariko wagize umuntu umbwira uti tuza, ntawe bitabera. Ninde se bitabera guheka? Ninde se bitabera gushyingira no gushyingiza? Ninde se bitabera? Ninde se bitabera kugira amazu n'imidugudu? Ntawe bitabera rero. Ariko hari igihe Imana ibyemera ikakwima ibyari bigize gute byari bigukwiriye. Uyu mugabo witwa Yobu yari yaragize abana, agira umugore, agira amatungo, agira abagaragu. Ariko igihe kiragera Imana ijya gupima urukundo rwayo. Imana iremera iramutanga. Ariko icyo nkunda ngo Imana ibwira Satani ngo ndamuguhaye nibyo ndabiguhaye. Ariko stop kubugingo. Uba nuzibesha unakora kuki kubugingo? Ubugingo bwawe burarinzwe. Turashima Imana uyu mugoroba ko yarinze ubugingo. Byari kutwica byari byinshi ariko yarinze ubugingo. Hari amaboko Imana yavunaguye, turacyafite ubugingo.
umva hari ibintu imana yashwanyagurije mu kirere none ubugingo bwacu buracyahari turashima imana yaturindiye mu bicuku by'ijoro yuwe zanyabigi n'ibitega n'amahembe byashinyitse ariko imana ihagarara ku bugingo bwacu iyo nishimwe rata iyo nishimwe nishimwe turashima imana haleluya ijya yemera ubutunzi bukagenda abo dukunda bakagenda abo twizeye bakagenda umubiri nawe ukagenda ariko iyi mana igahagarara ku bugingo turashima imana itemeye ko hari ukora ku bugingo bwacu uyu munsi ndavugana n'umuntu wumva ubugingo ari buzima ariko ubundi ubaye iki ubaye iki urusaku n'urwiki bwira umutima wawe utituza ubwo ubugingo ari buzima iby'ejo bibara bejo yo babivuga neza aravuga ngo ishobora byose yababazaga ubugingo bwanjye ubugingo bwanjye buracyari buzima kandi lesumeni ya mundrai drai kirifai sante tangiriyo Lemo mama sakai ya kindele tango shika pangi ya mama sandelebo yo babivuga neza haravuga ngo ubugingo bwanje buracyari buzima nukuri haleluya kandi umwuka w'Imana ni wo mpumeka uba aya la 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 shire la la koria mama sandele kuta Ukupa la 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 sukaya barakia Imani guhaya yo mazuwa yishize imbere igisubiza umwuka ntacyo bivuze Imani kuzamuriya abana nkuko urusaku rwabaye rwinshi ikakubwira atakira rwose ariko mpumwuka wanje byaba bimaze Ayo ayo mashuri wasakuje wazamutse wamanutse mpa mashuri nige Imana ikuzerereje ukayiguka yarangiza yarangiza uyasotse mika kubwira ngo nsubize umwuka wanje byaba byarakumara iki Mana nutamara ruka mana nuye mana niburi mana wemeza niburi mana niburi Mana rwose nge noneho ndu Imana ikse none kukubwira ati okay sawa harya ngo urashaka iki igasenya sheke ngo ngahe pru ibintu yeke byose kabigutereka imbere sibi wansabaga ngo tuvuge uti nibyo sibi bituma utaryama sibi bituma udasinzira sibi byasakurishe sibi okay subiza umwuka wanjye ikabyuka igahita ikora kuri buto y'umwuka turashimi uhoraho ko itarakora kuri buto y'umwuka njya nkunda kugenda nkajya kwa muganga iyo ngezeho niga byinshi usanga umuntu bashyizeho oxygene niyo ari muri koma kuko rimwe na rimwe yikora ibyo atazi umurwaje ntibatuma agenda kugira ngo adakoma akaboko oxygene nivyo bahanga bariho baracunga ko umwuka haleluya imana iguhaye ibyo byose ikazimya umwuka byaba ari bibi ntacyo byaba bimaze uyu munsi rero tuje kuyishima ngurumba turagushimye wa mana wehe Shimye wa mana wehe urumba turagu aywa urumba rata turagushimye wa mana urumba turagushimye abakobwa turagushimye abahaye agaciro umwuka duhumeka kwa ruwawe turagushimye abahaye agaciro kwigihenza ari uyu mwuka turagushimye uyu mugoroba tuje kugushima ko tugihumeka umwuka wawe mana turagushimye ko waduhaye ingwate y'umwuka turagushimye ko waduhaye ingwate y'umwuka yo babivuga neza aravuga ngo ubugingo bwanjye buracyari buzima
kandi umwuka w'Imana niwe utuma mpumeka. Nukuri iminwa yanjye ntizavuga ibyo gukiranirwa. Yo barabivuga ngo iminwa yanjye ntabwo izavuga ibyo gukiranirwa. Nuko buri wese yamwerekaga ko yakiraniwe. Kubera ko benshi tujya imbere y'Imana ari ibintu dushyize imbere, erega ni byiza, ni byiza, ariko byisumba Imana yacu. Erega biratubereye, nanjye uri imbere yawe ndabishaka, ariko bye gusumba urukundo rw'Imana, bye gusumba imbabazi z'Imana. Wiha agaciro cyane ibyo bintu, wiyereka ko ntacyo yakoze kuko itabikoze, yabikora n'Imana, itabikora n'Imana. Uko waje muri iyi si ntacyo ufite, ni nako uzasubira mu nda y'isi ntacyo ufite, nshuti yanjye. Ibintu byigucumuza ngo ukiranirwe, abantu bigucumuza ngo ukiranirwe. Icyatumye abantu bamenya ko uri uruhinja ruzima ni uko wageze mu isukarira bakamenya ko uri muzima uhumeka. Icyatumye abantu bose bakuzi kuri muzima ni uko uhumeka. Nabonye n'umwana wabyaye yapfuye uramutinya. N'umuntu wawe utinya kumwegera iyo yatashye, iyo umwuka wavuyemo. Ya maso aba agihari, ya matwi aba agihari, wa mubiri uba ugihari, ariko umuntu ni umwuka. Turashima Imana ko iyo yaduhaye umwuka wayo nk'ingwate. Ndashaka ko abantu dufatanyije gushima uyu mugoroba, twige gukoresha neza ingwate ya Data. Twiga kuyikoresha neza. Umwanzi Satani ni umujura, ni umwicanyi, ni umusahuzi. Icyo yifuza ni uko iyi ngwate yacu aduteranya na Data. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndashaka ko wongera winginga Imana, uyibwire ngo Mana, ntiwemere ko muri njyewe hasohokamo ibyo gukiranirwa. Uribaza hari igihe umuntu avuga ngo Mana ngo njye nkuvuyeho, ngo nkuvuyeho, uyivuyeho sugiye he kandi uri guhumeka umwuka wayo? Uyivuyeho ute? Petero abivuga neza, aravuga ngo twakuvaho se tukajya he, ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo. Yari yamenye neza ko ari ya mafi n'ibiki nta kintu bivuze, ubugingo buruta byose. Yo baravuga ngo ni ukuri iminwa yanjye ntizavuga ibyo gukiranirwa. Nubwo umubiri uri kumbabaza, yewe uri kubabazwa n'umubiri, komera. Ubwo umwuka wawe ugihumeka, yaguhaye umwuka izi kizakora. Yavuga ngo nago iminwa yanjye izavuga ibyo gukiranirwa, nyamara abana bose bari bapfuye. Ndabizi ko abawe inshuti n'abavandimwe wenda barapfuye, baragiye, baragutaye, ariko byihorere. Ubwo umwuka ugihumeka, haracyari ayandi mahirwe. Abagaragu n'ibintu byari bimushizeho, ubutunzi bwari bumushizeho, birashoboka ko ari byo bihe nawe uhagazemo, ariko yaguhaye umwuka nk'ingwate, niyo yari yabiguhaye izongera ibiguhe, ndetse wowe ufite ubundi bwiza bwinshi. Imana ishimwe. Umugore we yari yarakunze, ari waramubyariye abana beza, aramwihakana. Yo baravuga ngo akakanwa kanjye, yari yamubwiye ati wakwihakanye iyo Mana, ariko ati iminwa yanjye ntabwo izavuga ibyo kugira gute ibyo gukiranirwa. Irinde iminwa yawe, ururimi rurica kandi rurakiza. Muri uwo mubabaro, muri ako gahinda, muri uko kwiheba, muri birashoboka ko wacumuriramo. Rinda umunwa wawe ibyo gukiranirwa. Igihenze ni umwuka w'Imana ufite. Ngo ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibidatunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Mana iduhe imbaraga zo kuba inyangamugayo. Icyamu uyu mugoroba mu mashimwe dushima, tukagiramo icyifuzo cyo kuba inyangamugayo. Nubwo koko turushye, ariko binyangamugayo. Benshi bafite ubwoba, nibyo koko. Benshi bararushye. Haleluya. Ibi byose muri kubona, ibi by'ibyorezo biriho, izi ngamba zose ziri gufatwa, ibi byose ubona, ibi ngibi
yose ni imipango ya Satani. Jambo ry'Imana arambwa ngo ibyo mbifuriza ntabwo ari bibi. Iri ari yose ni imipango ya Satani. Shuti pfuka musenge. Ugifite umwuka muzima senga. Fata igihe cyo gusenga utitotombera Imana. Fata igihe cyo guhimbaza Imana. Fata igihe cyo kuramya Imana. Haleluya. Yo baravuga ngo sinzemera ko iminwa yanjye ivuga ibyo gukiranirwa. Uwo mwuka ukoreshe neza. Ukoreshe neza uhimbaza Imana. Uwo mwuka watijwe ukoreshe neza. Kuko ntuzi umunsi ntuzi igihe nyirawe yaza kuwisubiza. Ukoreshe neza. Pawulo abwira ati turavuga ngo icyatumye Imana igusigaza ikerere. Ni ukugira ngo utungane ibidatunganye. Icyatumye benshi bapfa ugasigara. Icyatumye uzuka. Ejo kuwa gatandatu twize ijambo rivuga ngo aho wapfiriye niho Imana ikuzura. Raibosrai crofai do prere grofai. Uruwo kubahwa iminsi yose mwami. Tumeze neza tutameze neza uri Imana yo gushyirwa hejuru. Nyemerera mwami. Nyemerera mwami ugendereye buri wese. Utange imbaraga mwami. Inzu zo mu ingando yo muri iyi si irababazwa, iratotezwa. Iyi mibiri yacu irababazwa, iby'imitima yacu yakiriye bikababazwa, inkuru zinyuze mu matwi yacu zikatubabaza. Ye data, abo tugendana nabo bakatubabaza, iyi ngando yacu igasenyuka, iyi mibiri yacu igasenyuka, ubwonko n'ibitekerezo bigasenyuka, ariko muri byose uri Imana. Uri Imana yo gushimwa, uri Imana yo kubahwa. Fatanyije n'abera tugushima. Turagushimye ku mwuka wawe mwami ari wo duhumeka. Turagushimye ko kugeza iyi saha n'uyu munota n'iri segonda tugifite ingwate y'umwuka. Turagushimye nubwo hari igihe ibindi byose ujye ubyemera bikagenda, ariko turagushimye ku mwuka wawe ugihari mwami. Imbaraga buri wese data. Twemerera wumve ko tugushimye papa. Abasore n'abakobwa baragushimye. Abatashye, abavuye mu uyu mwuka, ntacyo tubarusha mwami. Ntabwo tubarusha bihambaye. Ahubwo ni uko ubushake bwawe bwabishatse mwami. Twemerera uyu mugoroba wakira amashimwe yacu. Amashimwe yacu nagera ku mutima wawe. Amashimwe yacu naguhumurira mwami. Wongere uzubake imitima yacu. Wongere wubake. Turabizi ko ijuru rifite inyubako. Inyubako itubakwa n'intoki z'abantu. Abantu barubaka bakubaka ibigaragara, ariko ijuru rimanutse rikubaka ryubaka ibihe biguhesha icyubahiro. Ngwino wubake imitima yacu mwami. Ngwino wubake. Ngwino wongere utwubake mwami. Data, iyi ngwate dufite y'umwuka, iyi ngiyi niyo tukuzamuje amashimwe tugushima. Nunezerwa umanuka wongere utwubake, wongere wubake, wongere utwubake. Hori mozayi grayi, abadusenya baracyatugose, abadushwanyuza baracyari hafi aho, abatwica urubozo baracyatwegereye. Ibitunaniza mu buzima ntaho birajya, indwara n'ibyorezo biracyatwugarije, ubuzima buracyakomeye. Ariko data, uyu mugoroba wakira amashimwe yacu, maze kwa kuboko kwawe kw'imbaraga kumanuke kongere kutwubake data. Oh, isi kai tabasai lobasai krofai. Mana hari abantu bari mu kato bitoroheye, hari abantu bari mu oxygene bitoroheye, hari abantu bafite za covid bamaze kwandura ubuzima ntibworoheye, bafungiwe mu mazu umwami ntago biboroheye, hari abandi barwaye indwara zitandukanye mwa
mwami ntago biboroheye hari abarwaye mwami indwara z'amarozi n'ibindi ntago biboroheye bibiri yabiri gusenyuka buri kanya hayi datawe turagusabye ngo wumve gusenga kwacu wumve uburyo tugushimye ku mwuka wacu umwuka wacu tugihumeka ari uwo tutijwe nawe mwami ari ingwate ikomeye waduhaye turagushimye kubw'iyo ngwate tukwinginga mwami manukire kubaka manukira kubaka abasore manukira kubaka abadamu manukira kubaka ubwoko bwawe manukira kubaka mwami abo bagabo n'abagore manukira kubaka abo bakecuru n'abana manukira kububaka ubaka imitima y'abakozi bawe ubaka mwami ngwino wongere wubake inzu yabo y'inganda itubakwa n'intoki z'abantu izi ntoki zacu ziradusiga izi ntoki zacu iyo zitwubaka ziradusiga ariko ijuru ritakubatse urisiga bikanga izi ntoki zacu iyo ziri kubaka ziragabura ariko ijuru ritakubatse ibyurya ntacyo bimara iri juru hayi data we iyo rikukubaka rirakwambika iyo ijuru ritarakubaka ntiwambara ngo uberwe izi ntoki zitwubakira amazu ariko ijuru ritabyemeye inzu abantu bazisohokamo bakiruka izi ntoki z'abantu si ntoki z'abantu iyo zitwubaka zitugurira amamodoka n'ibindi ariko twabonye abantu birutse barabita abandi baba basazi ariko uwo wubatse mwami nta kindi tuzanye waduhaye ingwate mwami duhagaze ku ngwate waduhaye shimwa yesu shimwa yesu we warurushye we warunaniwe we waruremerewe ngwino kwa yesu yongera kubaka yesu ni wowe ubaka umuntu akubakika data wo mu ijuru umwegera arakwegera nawe akubake niba wari ugiye kure ku bw'ubuzima n'ibiruho n'imihate y'isi mubwire ngo mbabarira mbabariraho iminwa yanjye yavuze ibyo gukiranirwa mbabariraho nagiye bitakunezeza kubera gusenyuka k'uyu mubiri bwira imana ikubabarire bwira imana ikweze sezerera satani n'ibibwiriza bwe musezerere ubwira imana ngo mfate ukuboko fata ukuboko sinongere gusubira inyuma ukundi bwira imana ngo natuje akanwa kanjye aka kanwa kanjye nkatuje ko ari wowe mwami yesu ni wowe mwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye ngwino mfata unkomeze sinzongere gusubira inyuma ukundi nkura mu gitabo cy'abarimbuka unshyire mu gitabo cy'ubugingo naho napfa nzapfe nkwizeye ndakwizeye yesu mu izina rya yesu turagushimye wowe ukomeje kubana natwe ukomeze utekereze uburyo Imana yagutije umwuka wayo uburyo yaguhaye ingwate ufate umwanya wo gukomeza gutekereza uburyo wabyaza umusaruro iyo ngwate wahawe turi muri aya masengesho tugeze turi mu masengesho y'iminsi 40 yamuzamure nawe kuzamure nibura iyo ngwate yikoresha usengera umuntu iyo ngwate wahawe yikoreshe uhumuriza umuntu iyo ngwate wahawe yikoreshe ugira icyo ukora ugira ijwi ryiza ubwira umuntu iyo ngwate wahawe yikoreshe ujya kugaburira umuntu yikoreshe ujya kwambika umuntu yikoreshe ugira umuntu w'Imana uzamura muzamure nawe ijuru riraza kukuzamura tugeze ku munsi wa 7 ukomeze ubane natwe ndetse Imana nigushoboze ukomeze ukurikirane ibi biganiro aya masengesho tuyakomezanye ndabizi ko uzatugiriraho umugisha kandi natwe tuzakugiraho umugisha komeza uduhe ibyifuzo byawe aho turi nta kindi turi gukora turiho turabisengera turashima Imana abakomeza kubiduha abarwaye abarushye abafite ibindi byinshi muri kwifuza turabizi kandi ibyifuzo byose turi kubishyira imbere y'Imana Imana rero ibaho umugisha kandi Imana ibakomeza Imana ikomeze ibaye gukomera uhereye nonaha wakiri indi nzu itubatswe n'intoki z'abantu wakiri inzu ivuye mu bwami bwo mu ijuru yubatswe n'Uwiteka amen.